agasimbuka kanongo kakagozi sidibe urubanza rwe numva ngo umunyamategeko yaburanye no wariyo urubanza rwacyari muri ferwa ngo ntiracyo urubanza ngo rurangire sidibe yanze yanze gusubira muri mari azava mu Rwanda ari ku rubanza rusojwe Omar sidibe rwose aracyari mu nzove cyabose yabo abantu bazi hari abantu bazi kwihangana pe ako ngubu ntabwo ari ubugabo nubwo waburana na ekipe no se Rayon Sports aba abantu fitanye bazo no bizo muciro rubanza cyane ruciye impaka naze nandi kubona nabagenzi be bivumbuye nabagenzi be bivumbuye bandeze aho kinyi ba Rayon Sports bivumbuye kubera iki ngo mushahara batarahabwa uko kwa gatano Amari Sidibe no mukinyi ufite ibyo atari kumvikanaho n'ikipe ya Rayon Sports ndetse kugeza naho ritire uvumbuye mwicaje n'ubwira ati muvandige naje hano kubera wowe namenye ko muri hano wowe bavitari burega abantu mwakinyi ku rwego hejuru naye mpitamo kuza no kugira ngo uruvumba ashaka ko ari umuntu w'umugabo cyane rwose ko diskuru ngo yigeze mu nzove ngo gusaba ijambo ariko ati mumpi ijambo nge mvuge ati c'est vraiment dommage kuno mukinyi yihesha umutuku umva twese abakinyi turashyuha ariko kandi ugabwiraga mwene wawe turi ku rugamba ariko urihesha umutuku karete y'umutuku ugabwiraga mwene wawe rero aramubwira ati reka dukora akazi k'abandi uko biri kose ntabwo ibintu urimo ntago ari byo byabona byatanga igisubizo kwigaragambya ukicara muri lokali y'abandi ukarya udakina ruvumba aramubwira ngo menye ibyawe nanjye menye ibyanjye nako CDP wanzanye nanjye sinakuzanye gusa birashoboka ko ngo umu agenti we cyane ariwe wabigizemo uruhare CDP rero yafashe icyemezo ubundi gisanga gifatwa n'abakinnyi ba Dorisa ba Tin cyo kwivumbura yarabiretse cyo kudizatinga gusa aba yibereye aho ngaho nyine akagerageza kumana ka fitness gake ku buryo nagaruka zakina ariko ntabwo ari byo ari kumvikana aho na ekipe muri rusange byatari kumvikana ariko muri Rayon Sports harimo ibibazo uretse CDB mu by'ukuri nkuko nimaze kubabwira abakinnyi bamaze iminsi barivumbuye kuri uyu munsi perezida wabo yabasuye kugira bavugane kuri ibibazo nyine bijyanye n'amafaranga harimo abakinnyi bari hari urega n'umugabo utari uvumbu bari bikuye muri lokali uyu munsi rekada eh bari bikuyemo ariko umuyobozi yarazagana nabo babasubizamo ngo mu bintu byabaje abakinnyi b'ikipe Rayon Sports perezida yaje ariko agena n'imyitozo itarangiye bataganiriye no kwibazo biri muri Rayon Sports ese byababazaga bunda perezida abatoza oya yari kuba iyo ubonye perezida ni hamwe ushobora kuba wamubaza bya ibibazo nyine bijyanye n'ibyo ngibyo by'imishahara kandi bamaze kuganira ababwiye nyine ku bibazo byabo bikemuka urumva ejo ku munsi w'ejo saa 3 nibwo bazasubukura ibiganiro bakagirana n'inama bakavugana uburyo ibibazo byabo bigomba gukemuka abakinnyi bashobora kuba bafite ibindi bibazo bitari ibyo ashobora kuba ari ikindi kibazo kirimo wenda bashobora kumubwira kimwe cy'abantu bakuru wenda abakinnyi ejo nibatabona perezida ntabwo bazigira bakora imyitozo bazayikora ngaho hondi bazayikora Rayon Sports iheruka kuboykota imyitozo kera iki ngiki nicyo abakinnyi bakunda gukangisha hano nibyo muri byo muri Play Store abakinnyi bakunda kubikangisha ariko ntabwo ari CDB gusa abakinnyi muri iyi minsi ba Rayon Sports hari ukuntu batishimye afanda araza akabwira ati mwe muri dizatinga twa turi kuvuga kubyo amafani club ari gutanga amafaranga burya ngo na amafani club abiri yonyine yatanze cash abiri yonyine abandi barifashe urumva rero Rayon Sports amafaranga yizayabona kandi score amafaranga yabahaye ariko ngo hari umuterankunga w'umu NGO mpuzamahanga hiti ngo yari ibonye mu minsi ishize wari ugiye kuya miliyoni 500 kuri sezo magana ki senksa miliyo ariko ngo byishwe n'umwenge umuterankunga yavuze ati kuva ari mu ruganda rw'inzoga ntabwo byava bose sazamu ni NGO ntabwo ari agari business ntabwo yemera ibintu by'umwenge se iyo NGO hari NGO buraziba zitemera umwenge yo NGO ngo baradirinze kuri regional office barabyemera kuri general headquarter hejuru barabyemera hanyuma icyari gisigaye kwari ugusinya ariko waza gusanga bitashoboka kubangikana n'inzoga ziri muri championat n'inzoga ziri muri reyo ntabwo ishobora kuba ahantu hari umwenge ntabwo byashoboka se ni y'abaporoso ni y'abaporoso ko aribo mbona bitandukanye n'ikinyobwa gisembuye ariko nyine wazanga inavuye Dubai wenda kuba uri kwitegura umukino wa Qatar
kuba witeguye umukino wa polisi ukaza mutunze kutubaza nkutu ngutu aya muri yo nta kintu cyabaye mu ndabara byo ni ibintu tourism sport kubyari bisanzwe acyo nta kintu cyabaye ko bakinyi barimo bivumbura kamarade yeze kuvuga ati ibyo babyita none venoma ntuzaye bona kwa kane yo ni none venoma rayon sport zasatura umuntu ahubwo bumwe umusibe ejo bundi tukareba uryo bintu bimeze ibyo bwibyo arya ni nakayiga koko ki kakwereka ko kapfuye imere cha police mu mutwe irimo iyibeshya ko ibira yesho kugira ngo police ivuge ati bamaranye n'umuntu yibeshye ngo dufite ibibazo kandi mu bamaranye dusoza imyitozo ahubwo n'umuntu yabanye muri reyo amenye ko natwe dusanga tubizi tumaze imyaka 7 tureba umupira twitonda nta kintu cyabaye rwose bari matiyo bya ariko sha urera sha ari bakayika nyamaswa kajya kipfusha ukagira ngo wayirangije gahita izika guhanya surumende ariko ibyo irimo byose ni ibintu byo biri kwiropuriya kugira ngo igaruke kwigwangaza iraza agasimbuka kandi ngo kakagozi CDB urubanza rwe numwe ngo umunyamategeko yaburanye n'uwariyo urubanza rwa cyane muri Ferwafa ngo ntiracyo urubanza ngo rurangire CDB yanze gusa